Yabyirutse araza mamaza azihinganza itari ikirenga, rwego rw'imaramwaga zibibirangirire mu n'abatazitu nze yabahaye gira inka munyarwanda we. Izo ni iz'iwanyu. Nkunda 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 amagaju mu nziza, nkunda umusego imumeshyi gira amabere atunga abashumba wanjye ari we. Ibyo bituma mwambara rw'iruhungu rw'amabere maremare, umusore warunyoye agasa na kirima nzira, yamba cyase makombi inkindi itara umushengura, ingakumbura bitumburuka bite mu ijuru byamuteye umutindi ntabwo arahanuka. Ntiziragenza iragira umuvuburiro zishoye zishora intumuvumba za biheko bizima, izindi zibikokora inzira mburiye ibiganza zibonye banantengo basigare, izitangira kurata amabinga nk'abakobwa ba Nyakaba. Hino zirabuze inzara mu nzira abatindi bakagira ngo ni inzogera Nyabirungu yambiwe kwakwa. Iwacu ni rutabura n'ubwiza zikutse umukunguro ku mwaro wa kabiri, mbese urazizi. Iyo data n'umusenga iyo bayisanze barayisenga, abagore beza bakayisanganiza ibisabo, abiriwe neza bakayihangira isaro rya Ngaramuntu ngo kunde isangira igihugu na Rugema mu gihumbi wanjye rero jya mbere. Mu mabanga ya Rukombe niyo yaje kubyara imparamba iharamba ku myuka n'abashumba batinze kuyinikiza. Gusimbuka ubwo zikunda ndavuga ubwo zirija, simvuga aho zirira ndavuga aho ziri. Hembe iburyo bwatsi buryohera inkanuka amahindu, ntabwo igitondo buzitonda amabondo bw'impinga ukazimara agahinda, nubwo umugoroba nubwo impindu ni mararungu wanjye riwe. Ati nayishaye ku cyamwiza nsanga agasaza gakubakuba nyiramwizi gacumita ihembe mu byana ikaraze kabiri kajugunya mu mana nyiramwiza. Inka we, inka we, cyakunka cyakujyana. Ibyamanira Kagame Paul ni umugabo mu iterambere tiyanze bwabuka bw'ubuhembe bw'ubuhoto, abayuriye indege agiye mu Burayi, amanura inzungu imvaburayi, izimwe zikamwa turugu diridiri, igenze igicubira cyunamura wanjye riwe. Ati mushumba waziragiye mu mpinga ntugire ngo wandushije kuziragira. Ati nayishoye ku cyambu ngezeyo, ati nisoma isogongera ukura igitokozi mu iriba, hasi n'umusenyi hejuru n'umusembure wanjye riwe. Mvuze inka navuga byinshi reka gicutse. Ngo zijye kwambara inkombe y'amashereka akabona inzira akirira mu ngoro y'umwuga byano. Zirara ziragenza zikagira umuvuburo zishora zishora nk'umuvumba za biheko bizima zihirira uko kora zirambura ibiganza zibonye bananirwa basiga. Zitangira kuratana n'abakobwa ba Nyakabingo. Yamaze muza nzara mu nzira batinda batangira kugira ngo n'itegere nayo nubwo bati amere kwa Nyakizima kagamutsinira umarakiri mu bitare ngo ya Rwamuno. Ati yasanze ngaragaziguruka amahembe ati yemwe. Naho ubundi muri aho. Mbakundiye ko muzi kunyumva neza kandi mukabyumva neza. Njye nduyu ndi n'ikiba cy'ubwatsi, naho ubundi nkigenda nimubona ngiye ntimugire ngo ndagiye hari icyo ngiye kureba, kandi ndagenda ntizibabwira. Aka nako ndakakiriye ntabwo ngiye ndagaruka.